mwivuriro Ever Life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka nabahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivurira Ever Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kiracyemuka nyuma naje kujyana no mubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngo bone muziba nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nkuko bikwiye kuba mwagana ivurira Ever Life bakabafasha nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivurira Ever Life bambaye imiti ndakira neza ubu nta kibazo mfite nari ndwaye prostate Je narahigireye benshi barivuga imyato ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo rimaze kubukombe mu buryo bwo gutanga imiti y'ibimera itunganyijwe mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide uzindi ndwara bavura harimo nko kuribwa igifu ingaruka z'abikinishije zose umwijima asthma sinezite diabete indwara zifata abadamu zose amara ndetse nabifuza kuva ku biyobyabwenge barabafasha wahamagara cyangwa ukabandikira kuri WhatsApp byiza kandi nuko aho wabuherereye hose aba mu Rwanda cyangwa si mahanga imiti ishobora kuba yakugera kuko bakorana na company zitwara ibicuruzwa Ever Life ya chapitre y'umunsi ngiye gusubiza umukunzi w'inzu y'ibitabo ku rutonde hari iki ku rutonde hari wabajije kuri bya bisobanuro by'inzoka abantu bakunze kubona ku byapa byamamaza farmasi ntabwo ari kuri farmasi gusa hagaragara ishusho y'inzoka ishusho y'inzoka ishobora no kugaragara mu bindi bintu wenda bitari na farmasi hari n'amavuriro ndetse n'ibigo byita ku buzima urugero nk'ikirango cy'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS naho bafite ibirango bimeze nk'ibi ngibi bikoreshwa kuri za farmasi hari n'ikirango gishyirwa ku modoka z'imbangukiragutabara ibyo byose bifite ahantu bihurira n'ubuvuzi hakaza rero n'ibindi wenda umuntu atarondora cyane ngo abyinjiremo muri rusange ijambo farmasi rikomoka ku ijambo ry'ikigereki ryitwa pharmakon risobanura umuti ariko hari n'ahandi risobanura uburozi ni ukuvuga rishobora gusobanura ibintu bibiri icyarimwe kandi bihabanye umuti n'uburozi icyarimwe muri make ni cya gisobanuro kigaragaza ko umuti kuri bamwe ushobora kuba uburozi ku bandi uburozi kuri bamwe bushobora kuba umuti ku bandi byose biterwa n'uburyo byakoreshejwemo burya ubumara bw'inzoka iyo bukoreshejwe neza bushobora kuba umuti ukomeye ariko bwakoreshwa nabi bukaba uburozi bukomeye cyane pharmacon kandi bishobora gusobanura igice cy'ubumenyi wenda gishinzwe kwiga no gukora imiti kumenya no gukurikirana uko imiti ikora uko itegurwa ndetse n'uko ihabwa abarwayi ijambo farmasi rikoreshwa bashaka none gusobanura ahantu cyangwa se inzu zibikwamo cyangwa zicururizwamo imiti cyangwa se zitangirwamo imiti ariko wenda hagacungwa n'umuntu wabyize ariwe tumenyereye nyine ku izina ry'umu farmasiye cyangwa se pharmaciste cyangwa se umushimiste chemiciste ya pharmacies rero zabayeho mu bihe bya kera cyane kera bazitaga apothecaire ya biriya bimenyetso rero biranga za pharmacy nabyo bifite inkomoko n'ibisobanuro byabyo rimwe na rimwe bikaba binihishemo inkuru za kera urugero hari nk'ikimenyetso cy'inzoka izengurutse igikombe mukunze kubona kuri za pharmacy iki kimenyetso gifite inkomoko mu Bugiriki mu bugiri cy'ikera bari bafite ibigirwamana byinshi cyane kandi buri mana ikagira ikimenyetso kiyiranga hari imana rero yitwaga Escarapias iyi mana yari umuhungu wa Apollo Apollo wa Zeus nawe yari imana y'ubuvuzi no gukiza ikirango cye rero cyari inkongoro irimo umuti cyane ko muri icyo gihe nyine bakoreshaga imiti y'ibyatsi inkuru ivuga ko Apollo yaje kubona ko umuhungu we ashobora kuzagira abantu abadapfa immortals aza gukoresha ubumara bwe rero aza kumuca amaze kumuca Escarapias yaje kubyara umukobwa witwa Hygeia ni ikigirwamana akazi cy'ubuzima we akarangwa n'inzoka yizungurije ku kaboko kamwe akandi gafashe igikombe
mu guhuza ibyo birango rero niho hakomose icyo kirango cy'inzoka ireba mu nkongoro cyangwa se ireba mu gikombe kuva icyo gihe rero igikombe gisobanura umuti naho inzoka igasobanura ubuvuzi bivuze rero ko ari ubuvuzi nyine bwifashisha umuti nko mu bagereki inzoka yo yanafatwaga nk'ikimenyetso cyo gukiza cyangwa se ikimenyetso cy'uburumbuke cyangwa se igafatwa nk'ikimenyetso cy'ubuzima bakaba baranabishingiraga ko inzoka yinjira mu butaka ikaba ariyo rero izibanga ry'ahantu habi bimera bivura cyangwa se bikomokaho imiti inzoka ni umwami w'ubutaka naye burya inzoka iranihariye cyane ku bijyanye n'uruhu nigeze kwabwira uburyo inzungano z'ibyumvo z'umubiri zikora mbabwira uburyo nko ku muntu amaso ye akoresha byibuze nka 80% by'imbaraga no kuvuga 80% niba umuntu agira inzungano z'ibyumvo by'umubiri zigera kuri 5 binyuze mu matwi binyuze mu maso binyuze mu kwihumuriza binyuze mu kuri gata binyuze no ku ruhu usanga 80% ku muntu byihariwe n'amaso hanyuma 20% isigaye ikagenda yigabangabanya ku zindi nzungano z'ibyumvo by'umubiri ururimi amazuru amatwi n'uruhu ariko 80% amaso ariyo yabyihariye nko ku bindi binyabuzima nk'imbwa ushobora gusanga iyo 80% yihariwe n'amazuru ku nzoka rero 80% yihariwe n'uruhu niyo mpamvu inzoka ishobora kumva nk'umutingito ugiye kubera ngo muri Haiti kandi yibereye hano mu Rwanda kuba gusa yashyize uruhu rwayo ku butaka ikabasha kumva nyine ibyo bintu bigiye kubera wenda ku rundi ruhande rw'isi kandi ari ahantu hari intera ndende cyane inzoka ku kintu cyitwa uruhu cyane ko ari n'igikururanda kirarenze cyane mu bijyanye no kumva ibintu cyangwa se gusobanukirwa ibintu ni ukuvuga amakuru nka 80% agera ku nzoka ayo makuru yose ayahabwaga n'uruhu mu gihe ku muntu 80% by'amakuru nibyo abona nk'iyo atabasha kubona nabyo twarabibonye yuko zambaraga zijya nko mu matwi cyangwa se zikajya mu mazuru buryo umuntu ufite ngo umugabo wo kutabona ashobora kugira ubushobozi buhambaye cyane bwo kwihumuriza cyangwa se akagira ubushobozi buhambaye bwo kumva twagiye tubibona mu bagereki rero inzoka n'ubundi yafatwaga nk'umwami w'ubutaka muri make niyo yabaga izi ibanga ry'ahantu hari ibimera bishobora kuba byakiza cyangwa se byabyara imiti myinshi itandukanye iyi nkuru ariko nanone isobanurwa mu buryo busa naho butandukanye burya imigani n'ibitekerezo bishingiye ku mateka y'ubugereki bwa kera araho bisobanurwa mu buryo busa naho buvuguruzanya ariko wenda bwenda kugira umujyo wenda kuba umwe hari nk'inyandiko ivuga ko Aijeya yari umukobwa akaba n'icyegera cy'irwamana Esikulapias umuhungu wa Apollo akaba n'umwuzukuru wa Zeus kigirwamana cy'ubuvuzi no gukiza indwara nk'uko nabibabwiraga haruguru Zeus rero yaje kwicisha Esikulapias ariko amwicisha umurabyo amuziza imbaraga zo gukiza indwara yari afite kubera ko yakekaga ko azageraho akajya habana imbaraga zo kudapfa urumva byenda guhura nk'abirabyo haruguru muri icyo gihe rero cyo gupfa Esikulapias nibwo inzoka ze ebyiri zasanzwe mu ngoro ye nazo zapfuye nyamara mu gihe bazikuyemo zitazongera ziba nzima zirazuka ababibonye rero bose icyo gihe bahera ko bizera ko imbaraga z'ikirwamana Esikulapias cyangwa se Esikulapias biterwa n'ukuntu wabivuga arizo zazuye iyo nzoka kuva icyo gihe rero bagira iki bahita bafata inzoka nk'ikimenyetso cyo kuzuka hanyuma banayifatanya n'igikombe cya wa mukobwa witwa Aijeya yakoreshaga yita kuri se bakanavuga ko imbaraga zazuye izo nzoka zari zibitse mu gikombe cya kirashyigirwamana Esikulapias kubera uko rero icyo kigirwamana cyari gikomeye ibyo bimenyetso byacyo byombi byakomeje guhabwa agaciro kugeza naho bikoreshwa mu buvuzi nk'ibyerekana nyine ubuzima cyangwa se kubaho biza no kwemezwa kujya bikoreshwa rero muri za pharmacies zitandukanye ariko none mu bagere cy'inzoka nanone igafatwa nk'ikintu gikomeye cyane kuri inzoka yiyuburura ubwabyo nabyo birimo ikintu gikomeye kijyanye n'uburyo inzoka ifatwa nk'ubuzima nuvuga ikintu cyabuze ubuzima ikintu cyapfuye cyangwa se kiri hafi gupfa kuba inzoka yiyuburura ubwabyo ni ibintu bihita bigaragaza ko yafatwa nk'ikintu gikomeye cyane mu bagereki inzoka ariko nanone ikagira udukoryo twinshi wenda umuntu yazabigarukaho kuvuga inzoka yananiwe kwiyuburura
igira gutya ikajya mu giti kazapfira bimeze nko kwiyahura ikicisha inzara hahandi nyine nushobora gupfa kubona nyine inzoka yapfuye muri buno buryo wenda izindi nyamaswa zipfamo inzoka ipfa mu buryo buteye ubwoba cyane abantu benshi ntabwo babizwe n'umuntu yazabigarukaho mu bijyanye no mwihariko w'inzoka nk'ikinyabuzima ariko ubundi inzoka ifite ibintu byinshi cyane byanatumye abagereki bayubaha nyine bene kano kageni kugeza ubwo nyine bayitirira umwami w'ubutaka bakayitirira n'umwami w'imiti ntabwo rero ari byo bimenyetso byonyine bigaragaza ibisobanuro by'umuti cyangwa se ibisobanuro bya pharmacies hari n'ikindi kimenyetso cy'inzoka ariko yizingiye nko ku nkoni ari nkoni mu mateka bazi ya Asclepios iki ni ikimenyetso nacyo gifite nyine inkomoko ku mateka ya Asclepios ni ikigirwamana cyari gishinzwe ubuvuzi ndetse no gukiza mu bugereki bwa kera iki kigirwamana ubwo cyari mu nzira kijya mu ngoro y'umwami Minos wa Crete kumuzurira umwana wari wapfuye cyagiye kitwaje inkoni izingiyeho inzoka ebyiri ari nazo zakoreshwaga nyine mu kuzura ibyapfuye kigeze mu nzira inzoka imwe ishaka kuvuna ya nkoni hanyuma cya kigirwamana gihita kiyica muri ako kanya ya nzoka ya kabiri rero ihita izuri ya mbere ikoresheje ibyatsi yari ifite mu kanwa kayo Asclepius rero kuva icyo gihe atangira kujya nawe azura ibyari byapfuye atifashishije za nzoka ahubwo none hakoresheje ibyo byatsi iyo ngoni rero ikomeza gufatwa nk'ifite ubushobozi bwo gukiza no kuzura ibyapfuye nyuma rero aho ubukristo bwadukiye hagiye haduka ibindi bimenyetso urugero nk'umusaraba w'icyatsi umusaraba nawo ni ikimenyetso burya kuva mu binyejana bya mbere cyakunze gukoreshwa cyane kigaragaza ubuzima cyangwa se umukiro ni ikimenyetso dusanga cyane cyane mu iyobokamana ubu kikaba gikoreshwa no mu bigo bishinzwe wenda kubungabunga ubuzima bw'abatuye isi mbere babanje gukoresha umusaraba utukura nyuma rero waje guhinduka ikimenyetso cya organisation izwi cyane ku isi iriya ya Croix Rouge ndetse nyuma y'amasezerano y'i Geneva yo ku itariki nyakanga mwaka 1939 bahita bashyiraho itegeko ribuza ikoreshwa ry'umusaraba utukura nk'ikimenyetso cya za farumasi ubwo icyo gihe rero byahise bihinduka icyo kimenyetso cy'umusaraba utukura cyakoreshwaga muri za farumasi ahandi hatandukanye gisimburwa umusaraba w'icyatsi kibisi hakaba rero hari inyandiko zigaragaza ko ibara ry'icyatsi kibisi rifite ahantu rihurira n'imiti hari abandi bavuga ko iri bara rikomoka ku myambaro yari ifite ahantu ihurira n'abantu batangaga imiti abantu bakoraga muri za farumasi icyo gihe bambaraga iri bara ry'icyatsi kibisi uretse ko na n'ubu ngubu hari abantu bakibyambara nk'igihe babaga batanga imiti ku rugamba akenshi babaga bambaye imyenda y'icyatsi kibisi mu rwego rwo kubatandukanya n'abaganga ndetse n'abasirikare wajya nko mu isi ya kisilamu naho hari ibindi bimenyetso bakoresha urugero nk'ukwezi kw'icyatsi ariko kw'igice mu bihugu bigendera ku muhame ya kisilamu hari naho bakoresha inyuguti ya R ifatanye na X niyo ikunze kuboneka cyane ku mpapuro mpesha miti cyangwa se bira bya ordonance n'ibindi bitandukanye hari naho ushobora kugera ugasanga bakoresha umuhini n'isekuru byo bita byumvikana n'ibikoresho bikoreshwa mu gukora cyangwa se kuvanga imiti runaka ikimenyetso nacyo kirakoreshwa cyane kuri za farumasi hari naho uzajya ukabona bakoresha inyuguti ya A gusa A inyuguti ya A iyo ikomoka kuri za farumasi za kera zitwaga apoteke rero iyo A imbere niyo n'ubundi farumasi za kera nuko nkuko zitwaga iyo A imbere rero hari igihe nayo ifatwa nk'ikirango cya farumasi nayo ikaba igaragaza aho abarwayi nyine bafatira imiti mu bihugu bimwe na bimwe ushobora kujya nko mu Budage ugasanga bakoresha iyo nyuguti ya A ya muri make byagiye bihindagurika ariko inkomoko yabyo nyine igenda isanishwa na bira byose nababwiraga mu isi y'abagereki no muri ziriya mitoloji zabo hari uburyo byagendaga bihura ukabona ko inkomoko n'ubundi nyirizina niriye hanyuma inzoka rero yakomeje kuba ikirango gikomeye cyane kuri za farumasi niyo mpamvu uzabona ahantu henshi hari farumasi ahantu henshi hari ibitaro inzoka idakunda kwiburira ni naho bikomoka noneho nyuma rero ibihugu byakomeje kugenda bibyumvikanaho baza kwanzura ko bishobora kuba nyine ikirango cya za pharmacies cyangwa se n'ibindi bigo bimwe na bimwe bifite uburyo bikora mu mujyo gutanga ubuzima cyangwa se mu mujyo gufasha abantu kugumana ubuzima buzira umuze
akaba rero ari cyo ngicyo nasubiza umukunzi w'inzu y'ibitabo wifuje yuko nagaruka kuri iki kirango cya gikunze kugaragara ku byapa bya pharmacies. Yes. Uretse ko nyine atari za pharmacy gusa, aya mashusho ashobora no kuboneka yaba ku mavuriro no ku bigo byita ku buzima. Mukanya nababwiraga ko ikirango cy'ishami ry'umuryango w'abumugire ryita ku buzima w'imeze, ikirango gikoresha cyenda kumera nk'iki ngiki, muzanarebe kuri ambulance cyangwa se izira modoka zimbangukira gutabara, nazo zigira ibirango byenda kumera nk'ibi ngibi ndi gusobanura hano haruguru. Muri make inkomoko yabyo niyo ngiyo, kandi nyeka ko wabibajije byibuze hari amakuru afatika akuyemo